Rwanda FDA ishinzwe kubarura ibyinjiye mu gihugu by'imiti cyangwa ishinzwe kureba ngo ibije ubuziranenge bwabyo ikirimo ni ikingiki ngabitsinze yicaye muri mikomara atakambira abacuruzi harimo arababwira ati umuceri ntawe uhari kandi abana basubiye ku ishuri akababwira ati mwokubyara mwenda basabye iyi nama ibereye ahantu ntagira umunyamakuru yimwe kandi nanjye narafashe sinabimenya abacuruzi nabo bati ibihumbi cumi na bingahe Rwanda Revenue ibice by'amande ntabyo dufite Ramaphosa nabonye atanga amakuru ari buganirize abanyamakuru ifite icyo bivuze kinini kuba hari ibiganiro mu karere emuventura yatatse wazalendo kongo ikavuga ati turarwirwanira nimushake mubireke emuventura n'abandi bashatse barwaniye intambara kuko abazungu ntabwo bari buyiteho niba irani yakoze mu ngaruke abari inkingi za UDPS iburayi na Amerika bisunze AFC/M23 ushobora kuba nanga arimo gukora akazi ushatse kuvuga ko abanyapolitiki bareberera inyungu z'abaturage aho ni ukwibeshya iki kibazo kizakemurwa mu nzira ya politiki ahubwo iyo bigeze kuri Tshisekedi ahita babaza ati ariko politiki muvuga ni iyi njyewe ndashaka kuganira na Kagame sinshaka kuganira na M23 ndwana nayo uherereye mu bice bigoye ufite inkuru ariko kwicuzezaho biragoye tera inkunga mama urwa Gasabo tubashe kugera mu turere twose tw'igihugu inkuru zanyu ntizigasazire mu nzira nimero yacu inyuzwaho inkunga ni 079 193 51 ku bushobozi bwawe bwose uhereye ku giceri cy'ijana tera inkunga mama urwa Gasabo yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nimero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire kare kujya mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko uko dufite aturiye ibadodera modeli zose mwifuza ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0794 280 483 cyangwa se 0785 48 0084 Scovia Fashion Shop Style with us hanyuma ejo narumiwe umukozi wa Sako umukozi wa Isco ngo yirashe ni yirashe kirenge yirashe umukozi wa Isco yirashe akoresheje imbunda y'akazi arirangiza birarangiza arapfa Ni Nyanza umukozi wa company Isco wanabaye umusekirite ndagirana umusekirite musirikare wanabaye umusirikare w'u Rwanda bikekwa ko yirasha ibintu bikekwa bigego umwagiye mukara niba ariho cyangwa atari ndamukekeranye biki ngo bikekwa ko yirashi kirenge bijye ubwo yari kwandika ko bigakekwa ko ngo nuko umukozi we ariko ndabagirana kuyamurongore mugore ariko none ibingibi nakamara amaze yego harye ngo ababanye ngo umubiri wababaye umu simbizi ibyo ni iby'ababara bafite abagabo n'abagore igese ko harafite irahame naryo ntago nyine haramuha mu ntajya numva ariko nyine urabona y'abantu umwe warangiza umwuga cyane undi ugacyo urabona iyo mubaye mwajya mu kazi cyangwa mwasoko iyo mubanye nk'imyaka nka 20 ari ukuntu abantu babare bakabona murasa iyo abantu nubonye babasawe babasa ubibona waje ari inzobuka ngo yabaye igikara waje igikara iyo abantu babasa ku masura basubira ngo ni amantu by'amajene ngo biba byaragiye bivanga gutyo mugashiduka musa mbese umuntu akurongora umugore wahita wirasa ikibazo ni uko ntawe mfite wenda nimufata abanyamakuru dukoresha ikaramu na wino wahita wisuka wino mu bwonko oya nahita nshishimura inkuru
none wawe ndurize umugabo ngo yirashe bagabo bagira impfunyisho ko kure ugeranyije nawe ishari ukuntu ari aragafoto jo nabonye kuri bwiza ngimpamba bagabo bataramba ngo umugabo yanyuze yanyushije akaboko mu bitafari ku igare yewe narimo aratwara igare akaboko kanyuze urona hari ukuntu aya matafari y'impunyo ushobora kuyashyira ku igare ugasigama akanya gafashe ku ihembe gutya inyuma none amaboko yanyuze muri aya matafari nkavuga nti kama umakuru y'urupfu rwa mugira neza we rarisi Arias cacana warutuye mu kagari ka Gasoro Scovia abamuzi nze mubaze mu murenge wa Kigoma ku Gasoro kare ka Nyanzwe menyekanye ugica munsi cyo kuri uyu wa mbere kamubaze niba yamumenye waramutse neza Scovia aramutse sana mu nashadati yego yego iyo mwirebye mubona muzapfira iki tuzapfira iki Tuzapfira iki Harwishutse wino yiki? Nzashishimura inkuru. Ya wino koza makandika si umunyamakuru se. Azaba mfuye. Umusekiritari irasabwa umwari maze ya Amerika azamiringwa se. Azamiringwa. Aya ya nanta mirumana. Umumotarazi yabura mu muhanda. Oya. Nanta mirumana mwarimu. Azamira umwana wa mugana. Ariko rero Scovia urupfu rw'abagabo ntitukaruseke. Oya urupfu rw'abagabo. Ejo bararutubwira usigaye hari n'akantu ko kutubwira ngo umuntu ntagapfe. Uhitamo gupfa nk'imbwa rwose ni ibintu bibi cyane. Nibura nunapfa upfu urwanya ikibi. Ariko kuvuga ngo wabonye ikibi kiba uravuga uti n'ubundi singiriho kaniyahure. Nk'ibi bya cacana. Cacana urwanya n'urupfu se. Uyu mugabo werari sinari yose cacana. Eh, wazizi kisaka kai. Kampani ya iski chungu mutekano, ngo yacunga bigega by'amazi bya wasake biri mu mudugudu wa Nyamanzi mu kagari ka Mpanga mu murenge wa Mukingo mu karere ka Nyanza. Akose umugabo. Oya naki ubwo urupfu rugeze Nyanza rwimutse imuha ruhango. Nta ruhango se rwacyahaba byakata. Biro byarahindutse bye koko yapfuye yirashe cyamuteye kwirasa ngo yahoze ari umusekirite umusirikare ngajya mu bimisi yo mutumwa bw'akazi ajya akajya yohereza amafaranga umugore we umugore nawe akayagura imitungo akayandika mu mazina y'umukozi w'umusore wakoraga mu rugo rwabo umugore yaraza umutungo Scovia simbo set Yapfuye urwabagabo iyo nkuri gutashyeho ko Hakimi yaje iwawe mu rugo none se ikibazo mfite ni kimwe yirashe arapfa imitungo yanditse kuri nde ku mukozi wo mu rugo ubusa araza gukomeza w'umukozi cyangwa barasezerana kandi ngo anavuye mu butumwa yaraje yanasanze uwo mukozi yarashakanye n'uwo mugore we ngo nkuko abaturage babitangarije ikinyamakuru Umuseke. None ubamaze kubana Mariya. Ngewe ubwo icyo nshaka kwibaza. Amaze gupfa rero. Yatumye batandukana, yatumye imitungo ye. Yabahaye rugari muri make. Iyo rero ntabwo ikiri inkombe katukubite. Ese ko yari amafaranga menshi Scovia? Nashaka ari menshi cyangwa ari make. Mama amafaranga yaguzemo n'icyuma gisya. Oya nashaka yaraguzemo ibigori bizasimba nacyo. Uyu munsi ko yamaze gupfa. Icyambere abo bantu nta uri burege kumwica. Eh harimo uri buregwe kuba intandaro. Ibintu by'intandaro birimo. Iyihe ntandaro? Nibyemezwa koko gusa biragoye kuza kwemeza ko urupfu rwatewe n'iyo nkuru yumvise. Nyine niyo mpamvu nibo babwira ngo niyo umushinjacyaha yagira ate ntabwo yabona ikimenyetso cyerekana ko umuntu yapfuye kuko hari umuntu wabanaga n'umugore we cyane ko hari imvugo yitwa ko ari umukozi ninde uzakonfirima ko yari umugabo se kandi yitwaga umukozi urabona
cyacana yagombaga gupfa kubera ko hano yakoreshejwe ubundi bavuga ko umuntu utagira ubwenge arimo umuntu warakaye n'umugabo ushaka kugira urumva ngo uri kubise n'umuntu ushaka kugira cyangwa wagira uko abona ashaka agasabye koze y'ikiganiro abo bantu ngo nta cyemezo kizima bajya bafata rero niba cyacana yari muri icyo cyiciro agomba gufata icyo cyemezo ariko nta muntu uri muri abahaye rugari bashobora n'imitungo iri aho kuyigurisha kugira ngo bakire urubwa niba bakirutinya bakajya mu yindi karitsi bakagurisha bakazajya mu zindi karitsiye bakanasezerana ku murenge kandi ababyeyi bakajya bavuga ngo muzahirwe ubu rero n'umugore azi ko abonye umugabo w'akaramata n'ibindi byose utamuhemukira oye ntabwo ahemukiye umugabo we ko azi ko adafite uwamuhemukira ubwo niwe yashakaga nyine aferi yaraye yamuhemukiye ateze ko atigeze amurasa murarega umugore ubundi njya mbwira abagabo umugore wagenda agahinda kakakwica ukagapfana ni nyoko uko we nta mahitamo yanyu ufite ngo ubone undi kubyara ese sinabonye kuri nuza kuri twitter na instagram ubihaye wa mwana w'umukobwa wakundanaga n'uyu muhanzi wapfuye ngo bateye ngo ivi ngo bamwambitse impeta niba atari ibihuha ariko njyewe ndimo ndibaza none se ko wari umukunzi we yapfuye nawe afite none se abantu bamwihaye ngo ubuse ngo ubonye fiyanse mu mwaka umwe n'igice niba atari ibiri ngugumukuye none se uriya ubuzima bwe bwashyizweho iherezo umunsi imana imuhamagara kandi imana imuhe kuruhuka none se ko atari umugore we nawe tuvuge ngo amusigiye uduhinja tubiri ngo bamubwire bati kutabanje ngo urebe utwo duhinja natwo kandi abonye uwumufasha kuturera nta kosa ririmo nta ririmo rwose kuko na bibiliya yemera ko abashakanye batandukanywa n'urupfu hanswa bakundanaga yego n'amategeko arabyemera ko nyuma yo gupfa hagati y'abashakanye umwe iyo yitabye imana undi aba afite ubwisanzure busesuye kuko ashaka undi ashaka kuko nawe yiciye amasezerano rero tekereza ko ntacyo byaba bibigize rero n'undi ntacyo yamaze rwose reka wenda turebe ku zindi nkuru n'imana imugezaho gereza abagaragu bayo ngo yajyanwe ku bitaro kugira ngo bakore isuzuma barebe icyamwishe kandi yirashe keretse niba bafite ikoranabuhanga rero mu bwonko bakareba ajya kwirasa ni iki cyamuteye bareba wenda ahantu niba hari igice cy'umubiri cyagize toroma bikaba ariyo byavuyemo imbarutso y'urupfu ni ibintu byinshi by'abaganga hanyuma sikovi ejo bundi ngo mu biryogo ariko abasinzi niba batararwanye cyangwa hari uwamutezaga kubita undi banyerondo ngo bapakira uko byavugwaga baramutwara bageze mu nzira babonye ameze nabi bamurambikaho ku muhanda nabo uwo muntu bamujyana kwa muganga agezeyo bukeye arapfa ariko ngo tubwira abantu be ati mubaze mudugudu urupfu rwe rubaze mudugudu mudugudu wa Biryogo azi icyabaye umugabo rero mu gihe akiri ababati mudugudu wa Biryogo azi icyabaye arapfa mu gupfa rero bya bindi byacu by'iwabo wa Shadadi yaraye bamujyanye kuguririye aragenda kubira wana nyine uwo mudugudu azikisha umuntu nawe arimo bari kubimubaza inde wabimubaza se bwo wabimubaza ko bazamwihakana umuntu ukinguye batapimye ngo babibe icyamwisha ariko biri kose muganga wasuzumye yandika ikisha umuntu nubwo wenda baba batarabaye isuzuma ryihariye ariko umuntu iyo apfuye aba afite icyamwisha ubwo niba gifite aho gihuriye n'inkoni kandi n'imodoka y'irondo yaramutwaye ngo niyo umurenge wa Nyarugenge hari ni muri Nyarugenge iramutwara mu mujyi kiriya ku mashuri ya Rwamara ibonye arebye yavuga iti mukuremo yaba ataza kugongera muri kasho yacu hari ibintu byinshi biba bibana tutamenya hanyuma sikovi Rwanda FDA ishinzwe kubarura ibyinjiye mu gihugu by'imiti cyangwa ishinzwe kureba ngo ibije ubuziranenge bwabyo ikirimo ni iki ngiki icyo ni cyo rero
cyabazwa w'umugabo wavuze ko umuceri nta cyica kirimo, ubu umuceri tukaba nawo tukigira ku isoko acuruza ejo bundi ntuza yari arimo abatakambira minikomu akababwira ati mwoko byaramwe ndabasabye iyi nama ibere aha ntagira umunyamakuru yime kandi nanjye narafashe sinabimenya narabyumvise gusa sinyeze ko hari ikintu kiri kuvugwa. Arababwira ati ndabasabye ntihagire umunyamakuru umenya ibi arumva byakunda ariko ndabahendahenda nimusubire ku isoko kurangwa na wa muceri twari twafashe inganda za hano zongere ziwutunganye turebe ko havamo uribwa nibwa nukuri nadukiza umuceri oya se buretse gato kuretse gato abacuruzi nabo bati ibihumbi cumi na bingahe Rwanda Revenue ibice by'amande ntabyo dufite by'amadolari miliyoni cumi na ntabyo dufite kandi iyi miceri irunze muri warehouse nubwo abaturage mubona mwabuze umuceri ku isoko i Kigali hari umuceri urunze mu warehouse ubwo ejo bundi amezi atatu nashira uraba watangiye gupfa iyi mvura reka iziwukonjesha urumva arimo aratakamba ati mujye kurangura abandi bati twebwe ku ruganda aho dukura umuceri hirya iriya mu bahinzi turebesha amaso tugakoramo n'intoki twabatuye umuceri ni muzima twagera i Kigali mugakoresha amamashini na tekinike ntabwo dushobora guhangana na tekinike ku isoko kandi turangurira mu baturage ibyiza rero uyu muceri uraba urema isoko byemera gupimisha amaso nk'uko natwe tuyapimisha mwe mupimisha imashini muraguma murangwe mutuma abacuruzi bazi kurangura aho inganda ziri aho undi bateka bakongera bakumisha bagashyiramo n'amakara hejuru baraho bakorera mu rwanda ubu mwabantu mwe mwese muri ako nta muceri uhari ikibazo ntaho kiba kandi ngo hari isoko ririmo wa hari isoko ngo riremamo wa muceri cyari kandi ariye bagiye sinshoboye nanjye ntabwo ntibuka neza ariko samu niba ari uryibuka rivuge kandi azasobanura umwe wunye uko nanjye nibaze ko ahahira ariko ni isoko risa na rimwe wa mukecuru yavugaga ihuye simbisa ugira amagambo zawe kira amagambo nawe babwiye uko mutinda muri uyu mugabo bizarangira abagabo mubaye injajwa mubara ndayibuka ariko ntiyibuke neza uko asa yibukaga amabara ariko ntiyibuke kuyavuga rero nta muceri dufite ku isoko sibyo ngabitsinze yicaye muri minikomu aratakambira abacuruzi kurusha yavugaga ko ari udukamyo makumyabiri na tungaye ntacyo bizateza igihombo ku biribwa uzi igiteye ubwoba kiruta ibindi arimo arababwira ati umuceri ntawe uhari kandi abana basubiye ku ishuri turabigira dute ko aribo bahaga abandi bati twabigira dute se nyine nyakubyara rero ukuyemo umuceri ntabwo byasaba igihe runaka ngo abana bahita bataha ndagira ngo mbabwize ukuri babyeyi mwohereze abana ku ishuri nta muceri basangayo bagiye kurya kawunga nako ni ukwibaza ngo barakarya kangahe bazakarya guhera ku wa kugeza ku wa nyuma ko basimburanaga n'umuceri kabirenzo ntacyo kabatwara ntacyo gatwaye waba kimbo birimo dodo n'amashu n'amavuta ntacyo bitwara abantu bagaruka bafite amata amashishe rwose bipfa kuba bikitse bitarimo umwana igifu cyazabica igiki igifu iyo bintu mbikura umwijogonyoro igifu cyabicanye abantu bo hakurya muri isi masifu dito igifu cyaterwa n'iki se n'ibishyimbo birimo dodo n'amashu n'amavuta cyangwa n'akawunga kawunga gahoro karya igifu kigera kiti ibintu nabirambiwe ariwe hari igihe njye numva abantu bavuga ibintu nkavuga nti inzara umwijuto wica nk'inzara koko ahubwo igihari abatanze akawunga igihembwe cyashizeho barishyuwe n'uturere icyo kibazo nanone kiragarutse icyo kibazo kandi nta muceri dufite ku isoko abahawe amasoko yo gutanga kawunga n'ibiribwa bindi barambuwe aho namwe mwumve icyo kigo cy'ishuri abana bariho se numva biba bigenda umurwayi asubira irudubi noneho turakoresha ubwonko bwa nyiramuhari turakoresha tubange amaraso y'ikinyogote turasaba amaraso y'ikinyogote urumva ikindi sinzi niba ibyo nabonye namwe mwabibonye harimo ikindi cyo kuvuga ko
ababyeyi baza gukomeza gutanga umusanzu w'ibyo kurya by'abana bakanze akanyenyeri ariko ikintu kiri muri ibyo byose mugomba kumenya nuko ibyo kurya ari bikeye ugereranyije n'amafaranga batanga eh amafaranga baruta ibiryo se oya ibyo kurya ntabihari nayo nikanze uvuga ngo baravuga ngo umuntu natanga igihumbi niba na magana angahe yayandi batanga ku ishuri niba atari magana cyenda ngo magana cyenda ashobora guhaha uyu muceri wabuze ngo uhahe akawunga abo ba rwiyemezamirimo ni ukwibaza niba bari bwongere gutanga ibindi byo kurya cyangwa babireka ibyo byose rero ni birimo kuba muri izi ntangiriro z'amashuri rubanda rwumiwe ariko mumenye ko ku ishuri nta muceri uri uko mubona ku isoko wabuze ariko noneho abakwikwi bajyaga bateka umuceri muzima ukaba ibyondo none yibaze niba utogosa wa wundi usanzwe ari icyondo harajya bubika mu vero hasi babanze bawukatanga kugira ngo barure se bawukate bugato oya ariko bajya babaruha n'akawunga neza niba mbere yuko tuvuga kuri Ramaphosa muri Uganda sinzi niba ibinyamakuru byo muri Uganda hari ibyo mwabonye banditse ibinyamakuru by'Uganda hari ibidafungwa ku Kigali ariko nka UBC nabonye nka CABC iyo niyo muri Afrika y'Epfo ariko n'umunyamakuru wayo uri kampa ya umukoresponda avuga uburyo Cyril Ramaphosa yaje muri Uganda anavuga ko bari buganire ku bijyanye n'umutekano uri hagati mu karere bari buvugeho cyane rwose we Ramaphosa na Museveni ko anasoza urugendo nta detaye nyinshi arabibusoze n'urugendo yerekeza i Salva Kiir nako mu Sudani yego kugenda bakomeza baganira ku mutekano cyose cy'umutekano mu karere iki kibazo cy'umutekano mu karere katugihuze no kuvuga muri Congo ibinyamakuru bimwe biravuga ngo M23 yatatse Wazalendo ariko hari imirwano yongeye kubura bigaragara ko FRDC ari irimo kurwana mu by'ukuri yo wumvise uko babivuga yumvikana nkaho umutwe wa izi ngabo zaje za ntunza za Sadek ntabwo zirimo kumvikana mu ntuso mu mirwano mu ngabo zirimo kurwana intambara turi bwite inkunduro birasa nkaho ntaziriyo ibyo rero bifite icyo bivuze kinini kuba ntuzi ari muri ibi biganiro byo mu karere bifite icyo bivuze kinini kuba hari ibi biganiro mu karere Sadek nk'ishami rirwana bifite n'imbaraga ukumva ritarimo kuvugwa hari ibintu kuba barafashe icyemezo cyo kurwana nk'ingabo za leta cyangwa bagahitamo kurwana bihishe mu yandi mazina aho kurwana nka Sadek kubera ko Sadek ifite ikibazo cy'umutekano ikabona ko birimo guteza ibyago byinshi ahitamo kwibera ingabo za leta ya Congo bakarwana muri ubwo buryo ariko mu by'ukuri ukurikije uko inkuru zavugaga Sadek yarwanye Sadek ingabo za runaka za ekozibi birimo biragabanyuka mu majwi gusa mu minsi ishize byavugwaga ko ingabo z'abatanzaniya zishobora kuba zarasakiranye na M23 hakaba imirwano ikomeye ndetse Kokapio yanaje kuvuga ko mu misozi ya za Sake hejuru ya misozi M23 yanze kujya muri Sake rwagati igafata ku misozi ikikije imisozi ya Kihuri Vunano na Kimoka bavuga ko bishobora kuba kuko iyo misozi ya Kimoka nibuka mu mezi yashize tuvuga ko
Mventura wali ilima kwa kontrola bivugwa kwa shobara kubezo mmirwano yagize shakwera hari misozi yatakaje gasubira ingabo za FARDC cyangwa se nabo bazare no ngo bigaruye position imwe muzo kuri iyi misozi ya za Kihuri na Kimoka na Vunana irashoboka rero kuba ariho imirwano yabaye ariko urumva ko mu ntambara bavuga ahantu bavuga abantu bitwa Sadek uko menye rero ariko muri iyi nkuru ya Sadek uko nibaza ngo gukira amafaranga yagiye kureba Museveni wibuke ko wa mugabo we wa Zarendo nubwo bamutumyeho bakajya kumubaza bakamubwira ati ceceka wa kintu ese uko bavuga yavuze ko yabonye ikamyo yabonye ibifaru imodoka z'intambara rwose ngo zerekera hejuru iriya araza ati ibi ni iki gusa ikintu kigaragara nubwo wari Mventura we yafashe icyemezo cyo guceceka muri aya mezi udashobora kumenya impamvu icecetse niba aricyo gitugu politiki batwaza cyabagiriye inama yo guceceka ntabwo ushobora kumenya impamvu itakivuga ibyabaye kera ubundi babaga imirwano yaravugaga ariko na FARDC rimwe na rimwe ikavuga urabona ko bose barimo kurwana bacecetse muri iyi minsi ntawe uvuga icyabaye usibye abaturage batandukanye batubwira uko babonye ibintu cyangwa babyumvise ariko ukurikije uko ishusho imeze hari agahenge ka politiki mu mezi nk'angaha ashize ariko bano bantu barasa nk'aho bashobora kuba bagiye kurwana intambara nanone uko ngize amakuru kandi ubona inzira z'ibiganiro zirimo zuburwa ku rundi ruhande rwa South Africa South Africa ni Sadek ishobora gufata icyemezo cyo gukuraho ingabo zayo ariko ntabwo ibiganiro biri hagati ya Tshisekedi n'inyeshyamba Kongo ikavuga ati turarwirwanira nimushake mubireke ntabwo ari cyose cyo kurwirwanira Kongo niribwemere ko Mventura baganira ngo bumvikane icyo gikorwa rero igihe kitabaye baraguma mu mirwano yabo ahubwo abaturage bakomeze bose inyeshyamba intwaro zose leta nayo ikomeze irwanye isubira inyuma igaruka Mventura w'ikenya gufata guma kubera abazungu ibindi byinshi byose bikomeza cyangwa se bitanayishoboye by the way uretse no kuyikinisha kuhita nayishoboye ibyo byose bikume muri iyo muzunga abaturage bagume nta mutekano bafite babeho mu buzima bw'intambara nyine n'ubwicanyi bugato nato ariko birasa nkaho politiki ya Sadek n'ibibera hariya muri Congo iri ku rwego rwa politiki uvuga ko barimo baganira ariko mu hagati y'inyeshyamba na leta imirwano yo ishobora kuba igiye kubura ishobora no kubura abantu bavuga bati ejo abantu barimo hari umuntu nabonye akora komenti avuga ngo Mventura n'abandi bashatse barwaniye intambara kuko abazungu ntabwo bari buyiteho niba Irani yakoze mu mbarutso ushobora gusanga ari nayo mpamvu rwose iyo mirwano yongeye kubura Isirayeli nayo bakaba batigiye kongera nayo ikoremo bivuze ngo nimuza kureba mu minsi yashize ubwo intambara yakomeraga n'ibindi abantu baravuze bati abanyaburayi n'abanyamerika n'abandi nubwo hariya bafite diporomasi yo kurwanira intambara nabo kuko nibababwira nabo bahafite inyungu ariko harimo ikintu gikomeye imfashanyo n'ibindi byinshi n'ibitangazamakuru byose bihanze amaso Ukraine uburayi burimo burarwana ibyo rero biri mu byo bavuga ngo inyeshyamba zacu zo muri Afurika ziporofita ko abanyaburayi bafite ibindi buriya Irani yubuye intambara yo kurwana na Isirayeli bakaba barimo no kurasagaza abarusiya barimo kurwana na Ukraine nabo mu bihugu by'ibihangange bamatayo baba bafite ibintu byinshi bahanze amaso kandi birimo inyungu nini cyane bitakubaho ko nahariya bahari ariko si bo baba bahanze amaso nk'uko ahandi hose baba bafite ibindi bahugiyeho tubizunguze peteroli babura uko bayicukura kuko bageza ku isoko ducuruzi yacu kuko baba bayifite itagira uko ingana hari utuntu twinshi hari utuntu twinshi two gusuzuma urebye muri nuza ariko imirwano igiye kubura imirwano y'irubura rwose ni ibyago bikomeye ku bakongomani kuba hagiye kongera kuba imirwano pe
imunzi ubu imunzi zimaze kumenyera aho zahunze aho zituye ariko nyine igitangaje ni ukumenya niba ariho ziri bugumye kuko kwimirwana ikomeza ni kwisatira aho ahandi ibyo rero bitangiye kuba ibyago ku mpunzi n'abandi bantu bose muri rusange n'ubukungu bwa Congo by the way nabwo butoroherwa n'imibereho y'abaturage nubwo wenda za leta ziba zikize ruguru ariko abaturage barushaho kugira ibyago ibyo byose rero ni imirwano iri guhura ariko reka tuze kureba n'ibinyamakuru icyo bivuga kuri aya mafoto turebe iwabo baratangaza icyo usibye Twitter nabonye icyo bavuga ku ruzinduko rwe hashobora kuvugwamo ibintu bikomeye cyangwa se tukaba uruzinduko rw'igiporomate ruri aho baganiye ku by'umutekano byumvikana ibyavuga na mafoto nabonye atanga amakuru ari buganirize abanyamakuru arababwira gishobora guterwa na pureshi urwego abariho ikiganiro gishobora kuba hagati ye na perezida Museveni cy'abanyamakuru gishobora kuba hagati ye na perezida abanyamakuru ntibazemo nyuma ariko nabonye agira ibyo atangaza da urumva ko ntacyo twacyura ariko nawe akeneye Museveni muri aka karere cyane nk'uko nabibabwiraga Ramaphosa afite ibyago byinshi yo gutakaza uriya mwanya ariho kubera ko Zuma yaje arazasanze wa mugabo wundi nawe bagiye guhangana mu matora afite abakandida babiri bakomeye bagiye guhangana bitandukanye nuko yari buhangane n'umwe urumva rero ko harimo ikibazo gikomeye ari cyo ngiye guhangana nacyo utareka dukomeze kandi nshaka amakuru y'abakongo nani twumve mugenzi wabo bayirashe bayikura he bayijyana he mugenzi wabo iravuga iki sindi niba umuvugizi wabo ari bwemere kuvuga ariko abantu bagiteye uwo gashoje bitewe aracyareba mu mpapuro abantu bize ntabwo bazashobora intambara sarakoze cyane ngayo nguko gusa ngaho urugamba rwahiniye ndi kubona ngo aho urugamba rwahinanye bikomeye ni ku musozi wa Kihuri vunano na Kimoka radio kapitangaza ko amakuru aturuka mu mitwe yitwaje intwaro avuga ko FARDC zigaruye position imwe muri iyo misozi amakuru aturuka mu mitwe yitwaje intwaro basekeje iramitwe iravuga izi kwigamba ayakoze agatenga dusha kamubwizukuri imibare y'abakomeretse rero ngo na radio kapi ntirayibasha kumenya ako reka nkwereke hari ikintu ntekereje mu kanya ubuze ibintu by'intambara yo muri Palestina yo muri Iran yo muri Israel noneho mita nibuka ikintu kimwe mu 2009 CNDP yasushe nk'iyigarurira Goma igihe muri Amerika hari hamaze kuba ikintu cy'amatora isi yose iri kureba hato umwirabura hagize gutya urumva abantu bose barangariye muri Amerika 2012 yongera kwigarurira Goma nanone Eventura Obama yatorewe manda ya kabiri harimo n'inkuru zivuga ko Ben Laden yishwe yego none ubu ngubu havuzwe intambara muri hagati ya Israheli na Irani Israheli yivuze na Amerika yigenda noneho mu kwa 11 muri Amerika hari amatora ya perezida sasikera kera se gute kwa 11 kwageze ubu abantu batangiye kwiyamamaza amakamera yose ariruka nk'inyuma ya Biden aniruka nk'inyuma ya Ntuso n'inyuma ya Trump Trump agiye gukubitira hababasa ubwo rero aho ngaho biragoye uyu mugomo ishobora kuba ikongera ikabatombe bikazakemuka nk'uko kwa kabiri ese uko kwitegura amatora kwa Amerika ni kwa kwatumye Amerika ibwira ngo Israel ngo nyamuneka mu birashoboka kuko birabinda kuri Israel kuri Iran mbese mu buryo bwo kugaragaza ko muwe murecyaho inafizi nafa akantu mukoranye karahagije ariko hari n'abantu bavuga ko biriya bintu byose Amerika ibi bifite uruhare n'ubundi ntabwo ariko Amerika ndumva nanjye ntajya mba nka Amerika erega ubundi isi ateza ibibazo mfite n'ibisubizo isi utaba ufite ubushobozi ntuyigarurire yanakumenyera kuko urareba uhuza ibyo bintu nkubwiye ubundi uhita ubona situasiyo iza kuba ihari muri iyi minsi numva turiwe turi mu kaga umugani wa bavandimwe uze kumva situation ishobora kubikuza kubihari Afrika iri mu kaga Burayi buri mu kaga
Asia nayo igiye mu kaka. Asia se ntikabamo ntikabamo Myanmar ntibarimo barwanda ubu ngubu. Bano no ugacwa yo hajemo ibintu bya Iran na Israel bituri turi. Iran ho rivuga ngo nzagusiba ku ikarita. Israel rivuga ngo ugira ibyo siba. America nayo igahita ivuga ati nanyi ndahari. Kore ya ruguru nahoze mu bundi rebera mu bintu by'ibijimire. Personique barazuba nabuze mbonye tuzuzu twita abantu bivugisha ngo ipersonique goma se mirongo ine ngo babigenze birometero ibihumbi n'ibihumbi ziri yangirana yoherejeje ubundi ngo zagendaga ibirometero ngo zifite ubushobozi bwo kugenda birometero ibihumbi bibiri ikiza nuko birane bira bintu bitaraswa buraniyo mu mategeko mpuzamahanga bahari ntago bira bintu biraswa biraraswa birya biraswa at your last chance kugira ngo uri kuvuga nukes uri kuvuga ibya kirimo n'ibindi byose ziraza hypersonic zo barazirasa ku rwego rwo hejuru uburusiya se burasa kimuri crane ya baba si kirimbuzi ariko nyine ni wakundi ari ikintu kitari kirimbuzi gihari ntacyo ni sasiringirira rimbura ko rimbura da hari umuntu wari wabona abantu uretse muri filime uretse muri filime wari wabona handi bahantu barasa umuntu agahagarara sasuriza ni biro 100 ashano muri filime baramukubita kago ashara aba filime z'impindi baramurasaga atari fata gutya Onaje wazina kukwedura umuvuduko wa. Rika abahinda naba. Ndagitega mutakaje kureba sherime barashe. Agahita mutabara. Sherime ni bibazo. Babana bibera mwisi ya. Ibibazo bya karere. Karere umutekano no kuba ko mu karere harimo intambara zigiye kirekire. Kiyo wumvise mu magambo y'abakuru b'ibihugu byo mu karere wumva harimo intambara zigiye kirekire. Nekereza ko ngiyewe hari ibibazo nakubwiye ko bizikemura by'ubwabyo hari ibibazo bizakemurwa n'igihe ibindi bizikemura ibibazo byo mu majyepfo byo ntibizikemura ahundi hari amahame yagiye aza ku isi niyo yishe ibintu oya ntacyo oya abantu bategeka ngo banye ngo ni bari by'imiriro n'intambara babyita ngo iki ngo umuruzimishwa n'undi muntu imudawe ya moto ni moto ngo damate ni moto ngushaka amahoro ategura intambara nurizo wabona amahoro guta intambara ngo nta leta iganira n'ikihebe ngo nurizo ni wowe waganira n'ikihebe uri leta umuntu yaza yiturikije bisasa mukaganira ayo mahame rero niyaza agiye kutubuza amahoro niyatubuza amahoro mu isi usambwe waganira n'ibyihebe muganira iki se ko kiza kigamije kukwica nawe ugitanga ibyihebe n'ano kiyebe kikurusha ubushobozi Sekedi nafata Uvetura akahita ikihebe. Uvetura yamujisha yamweretse ko hantu hose mufite. Rega nayo ntabwo ubusinshwa ko. Yo nyirambura hamya. Ubusinshwa. Kibataganira mu buryo bw'inyungu z'abaturage. Abaturage. Ikintu twahereye wacyumva. Ni perezida wahagarara inyungu z'abaturage cyangwa bahagarara inyungu z'ubutegetsi ariko. Sabwo ikintu nahereye wacyumvisha kare. Nkubwira nicyo nibwo. Nkubwira umuntu w'amafarumasi n'ibiki n'inkoko ibintu nk'ibyo. Harje. Ya. Ushatse kuvuga ko abanyapolitiki bareberera inyungu z'abaturage aho n'ukwibeshya kuko haraba bashyiraho. Ntago nkibona inyungu zabo. Ntago nkibona abanyapolitiki bari mu ijwi ry'abaturage. Bari mu ijwi ry'intebe bicaye. Nkwereka abanyapolitiki ba mbere kunyango mute ngo banurugero. Njya namirebera inyungu z'abaturage. Niko babita. Urakoze. Niko by'abaturage. Nyine niko bayita. None se barareberera. None se mu byukuri nuko ibisubizo by'intambara ziri mu karere byabuze. None se ntabwo byabuze kuko aho bajyanye gukoresha consultancy hose ikibazo cy'umurwayi uri mu karere barabwira ngo he hose komo nabigeze kubandikira imyanzuro imiti y'imyanzuro yo muri Rwanda na Nairobi imiti ko mutayinyweye. Hari ira miti. Siko babwira. Iburayi siko babwira, u France siko babwira, za African wati, European. Ni babwira ngo iyi miti. Kumwe n'umuganga we wayibandikiye imiti ari kuzakiza indwara ko mutayinyoye. Naramafose ejo bundi. Eh. Nayo yavuga ati iki kibazo kizakemurwa mu nzira ya politiki. Ariko nzira ya politiki ni ibibazo. Nicyo gituma bidakemuka. Ahubwo iyo bigeze kuri Tshisekedi bakamwanga inzira ni mu bibazo gisuze kiri mu nzira ya politiki. Aita babaza ati ariko politiki muvuga ni ganira nawe mufitanye ikibazo. Tigewe ndashaka kuganira na Kagame sinshaka kuganira na M23 rwana nayo. Aror Perezida w'Urwanda amubwira ati aho urwana na burabazi n'abakongomani n'abaturage bawo ni bene wa ni bene wati kuganira na Perezida w'Urwanda. Ushaka kuganira nange nje tutari kurwana. Kuganira na Perezida w'Urwanda bishobora kwizinga tansimwe. Wenda y'imibanire hagati y'ibihugu. Nuko gushinja hagati y'ibihugu.
ku Rwanda rufite none zaje ngo musobanure uburyo uburyo hazabe uburyo bigani batari mu Ventura ibyo bigani ibyo none mubwiye aho hose bahuriye ariko nubundi nubundi biganiro bya Rwanda bireba Rwanda na Kongo ntabwo bireba iyo mitwe yindi yose nakyozo bagicurikiye sibyo ariko ibyo akibireba ariko ibyo biganiro bya Rwanda ni mini ya African Union yashyizeho perezida wa Angola perezida wa Angola ibihugu Kongo yikoma ariko n'urwanda rwikoma bavuga ati mufasha FDL namwe mufite muranakorana sibyo bavuga ati tuzane easing solution yo kugira ngo ibi bibazo biri hagati y'ibihugu birangire hanyuma process ya Nairobi kuki iyo barayivuga Eventura kweremeye process ya Nairobi yakagombye kuba itaranemeye ubundi yumva tuyiza kuvuga ngo nta jambo mwaduhaye ari kubihakana kuko hagiyeyo ya mitwe yose yaje kujya muri wa abandi baba babimika Eventura abantu ze bayo babimikaza ahubwo rya Kenyatta nawe namuhoza ibintu byinshi kandi we mugaruka Kenyatta bya Kenyatta byihorera kubera iki se Kenyatta Kenyatta nabona wibimibereho n'ifite se waruye yoboye ibiganiro bya Nairobi se byageze kuki se nyine waba rubiyoboye nizo manevre zose bayaye raporo uko byarangiye se byararangiye se bigiye hari tuki abantu isi yose kibivuga hari ubona hano raporo yaho bigeze se hari monitoring and evaluation yari se ko bya bisinziriye ibi bya Rwanda birasinziriye umuntu waramudesinye nawe yaraduhemukiye uyo ntabwo wenda duhemukiye kubera ko numwe abantu bazo ari abakuru b'ibihugu ariko barakudesinye ese wundi yabuze tiki yabuze iki gituma atakora inshingano z'ubuzima Kenyatta numwe mu bantu babaye perezida w'umukire abya ndaba gera ati biraza byanyu namwe ari gihe ibibazo ubira ibibazo babigize byanyu manifest ya M23 njambona manifesto imbe kamvuga manifest nka blueprint yabo ibafite gucyura impunzi no kugarura amahoro mu gace ariko bagiye mu mutaka noneho uwo ushaka ubutegetsi ariko ni nyuma ni kuri nanga nyine kuri nanga ngo rurimi noneho hafi none se Ventura cyabona itanga y'amatangazo twajyaga tubona hari uheruka kubona departement bayikwemo se buri ndara amatangazo ariko kubona Ventura kanyuko se gari uryinyukiro ryinyandikira aka ryandika muri Freve Alliance Freve Congo HFS usungurumva tuzamenya byarahindukiriye he wasanga ari kubera ko bice ifite ikibigenzura ko nabonye umuntu usa nk'ubiyobora ari ntuze ariko runeye ubwo manifesto ntiyayinduke ubwato yagize gutya twagiye ikinshasa ku gikinshasa rero biramera nk'ibya kera abantu bakagenda ba masunzu iri ikinshasa abo ba masunzu bakigendera bakagenda bakigerera ikinshasa bakagirwa bene wabo muri masifu dizo ariko hano hakurije ushora kuba nanga arimo gukora akazi kuko urebe hano ndabona hano hari ifoto Alliance Freve Congo declares unity for stability in DRC abari inkingi za UDPS iburayi na Amerika bisunze AFC/M23 iyi ni inkuru y'ikinyamakuru Bwiza impuzamashyaka ya AFC ya Corneille Nanga itangaza ko yakiriye Ange Kalonji waruhagarariye ishyaka rya UDPS ni rya Tshisekedi muri diaspora ibi ni byatangajwe n'umuvugizi w'iri huriro mu bya politiki yitwa Lawrence Kanyuka umuvugizi wa Ventura ku mugoroba akaba nyine n'uwa AFC byose ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere ku itariki 15 muri Mata mu butumwa yanditse ku rukuta rwe rwa X yavuze ko ngo abantu benshi bakomeje kuva kuri iri shyaka riyoboye ubutegetsi muri Congo bagana biyunga kuri AFC uretse ngabazo bakuru bo mu ishyaka rya UDPS biyunga kuri iri huriro ngabandi banyekongo bavuye mu bihugu byo ku mugabane wo hanze ya Afrika ngo bagenda bihuza na Alliance ngo nabo bakomeje kwiyongera ati yagize ati turi irucuru hamwe n'abayobozi bakuru bari bakomeye muri UPDS ibonikanyuka ngo ndetse n'abandi banyekongo bavuye muri diaspora biyunze kuri Freve Alliance Freve Congo abadiaspora bazanye na Angel Kalongi Kalongi baje bavuye Canada Amerika bihugu byo mu Burayi aho bari bakomeye cyane mu ishyaka rya UDPS urabona iranama Corneille Nanga yirutse nanga urumva atari mu kazi akazi karimo negazina nyina b'amatayo benshi siko yashyize umuntu ku butegetsi 2018 aba bose se bazagenda bamwereka inzira z'ahantu yagenda ashingikire none izantara ntiyazibara gukumva arahazi uko yazivugaga
ahubwo ngiye ikibazo nagize hari umuturage mugiye bari bahita gutemuka byaramwe hano baheruka gukorera inama ariko hari muri rucuru umuturage umwe arabaza kiwanja umuturage umwe arabaza ati rebelio yanyu konera itandukaniye hehe na rebelio ya AFDR ya Muzehe Kabila araseka ngiye nyine urumva nari ndimo ndeba koroneye nanga kugira ngo nyine ntumbere mvuga nti yagiye gusubiza iki mvuga nti he kanumve aramubwiye ati rebelio yacu bijya gusa ko twese ngo turashaka gukuraho umunyagitugu abivuga cyo umuturage arongera mubaza ati none se ko AFDR yagiye kagira ikinshasa ibibazo byacu by'umutekano n'amahoro mu burasirazuba bikaba bitarakemutse igezeho bayitamika iki arareba arasisibiranya avuga ati tuzabikemura none se AFDR ya Kabila yose yavuga gutyo tuzabikemura none se byarakemutse se ariko tansiyo yabisizeho ntago ariyo ubu ngubu iriho yewe ahubwo ubu nibwo bikomeye cyane wakuziko yasizeho Ventura yaragiye uyu ndavuga Kabila Muzehe ntabwo mvuga uyu muhungu ndavuga yakwa kundi yageze ku butegetsi urabona hari igice kitarimo amahoro muri Kongo amahoro abasha kuboneka igihe gito baragenda bagera i Kinshasa baturayo kuko ntekereje neza Kabila kuva yagera ku butegetsi yinjiriye Goma yashobora kuba atashobora kuba yarahagarutse nyuma kugeza apfuye kandi n'uyu muhungu yamusimbuye nawe ku butegetsi bwe yazaga Goma aje kwiyamamaza Kisekedi yaje Goma aje kwiyamamaza ubwo bizagenda bite rebelio M23 na rebelio ya Alliance Fleuve Congo na AFDR koroneli nanga twemeje ko ari rebelio imwe ubwo rero dutegereje kuzareba ibyari byo niba bazagera i Kinshasa nkuko babivuga bamara kugerayo tukamenya niba ubwo bazagerayo bagata bimera nka ba masunzu cyangwa se wa mugabo bazari yasuruberwa bigendeye bakagera i Kinshasa bakibagirwa ahantu baturutse hakaba hari ahantu ngo emuventi baba bayikinnye agakino hehe igihe bajya i Kinshasa bakamara igihe byandi ngo baragiye babakina agakino karemereye cyane hari umuntu ugeze kubisobanura arambwira ati aha tugira ngo ze bose bararaga hamwe tuwari uwayowe yarazwaga ahandi ibaze intumwa ziragiye zifite umugambi umwe ariko shefu wazo bamujyanye ahandi bamududa ibintu bamududa n'ibifaranga bamududa n'ibiki azi ururimi yaruhinduye nibwo wumva Sekeda abitaratse ati ryakajya ntago nabonaganiriye nabo kuba barakiriwe se na minisitiri ajya ni Kazadi byoza bivuze ko tige bakomeje kumusaba ko twahura ndabangira mwaho hagati rero ngo niho wari uyoboye Mventura barabagiye kuganira ngo niho bagendaga bamududa ibindi bintu bamwereka ibintu garagenda ibipapuro bafite bakagenda bahinduramo inyuguti bahinduramo andi magambo birangira icyari kibajyanye bakise ikindi sha iyi ntambara urabona ko ciwewe nawe yifitiye ubwoba mukumenya ko hari abantu bo hanze barimo bagenda ba joininga ya Mventura akavuga ati uko abantu bagwa joininga ya Mventura AFC nyine njyaga nakubwiye ko Mventura yinjiye mu mutaka ushobora kuzahindura manifesto niba uko bagenda ba joininga AFC na Mventura uyu aba joininga AFC icyo kintu cyose nyine iyo bigeze mu Rwanda barwana na Mventura AFC sirarwana igira igisirikare nyine nibyo nkubwiye bigeze mu Rwanda barwana na bari aravuga ati kiwewe le general kiwewe appelle les militaires et policiers à ne pas trahir le Congo. Batazagambana. Kumwuka w'ubugambanyi harimo abo yawumvanye. Ntabwo bazaga. Abo polisi barasiye siritere abajenga ariko ngo twe tujye gukora iki ku ngabo za SADC ziri hariya ibihugu byarateranye nta gihugu kidahari tujye gukora iki nk'abapolisi. Uvuze ingabo za SADC. Vuga uvuye aho. Bamukubita urwingusho hano mu ijosi. Uvuze ingabo. Ashyiramo umwuka abapolisi bari kure. Uvuze ingabo za SADC. Mita nibuka wa muturage bagahita abasirikare 45 bose bananiwe bari abantu wenda kurira amarira yenda kumanuka wa mugabo ahagaze ahantu ubona ko haberaga inama nyakubahwa Cibo rero nawe generali arimo arikingiza ati umupolisi uzagambanira igihugu cy'umusirikare yabivugaga yanarakaye ewana ubona ko ari nk'umunsi runaka le chef d'état major de phare de ce lieutenant général Christian Tshiwewe
yaramaze ngo ni ahangaha ni ku itariki ifoto niyo ku itariki mu kwa mbere amaze hari imitwe hari abantu bamaze kugraduating ngo vous n'avez pas le droit de trahir votre pays ariko nta n'umuntu ufite uburenganzira bwo kugambanira igihugu cye kandi koko ku butegetsi bwa Kongo kumva ko bagiye kwifatanya na AFC babifata nko kugambana ti celui qui le fera paiera d'une manière ou d'une autre Vous n'avez aucun intérêt de collaborer avec l'ennemi. Oui. Yes. Ils ont une nous azumvikana. Yabivugiye déclare le selundi ejo ku itariki 15 avril ikinshasa au cours d'une parade mixte FARDC et police. Icyo ngicyo nuka kivugira ikinshasa ntaze kukivugira nk'igoma. Ngumuriro burahari. Buriya barimo kubwira ntuze uriye wahantu yo wizinza amajyana. Mubase. Bankuba bose. Nkuba ariko arahari. Ngo tout en appelant les militaires et les policiers a dénoncé tout ce qui cherche à les inciter à les joindre l'ennemi. Le général d'armée Christian Tshiwewe a insisté sur une meilleure collaboration entre l'armée et la police. Dans le but de protéger la population congolaise. Les forces armées de la République démocratique du Congo et la police nationale congolaise. Nous avons l'obligation d'honorer le tenu que nous portons. Kubaye shumwambaro kwambaye. Ahubwo icyo ngicyo Congo ako wundi Congo ikamwereke. Congo ifite ni kibazo gikomeye. Ifite abasirikare bo mu butizime. Ifite iki mu butumwa? Ikagira abasirikare babakabirizime. None uyu nguyu afite na kongo afite byose aravanze no mu mubutizi agomba kuba migiste wa mugani yagomba kuba kugirana ngo mufatanye ariko igisirikare cya Kongo igihe kizakemura ibibazo bya discipline bikirimo guhangana no wari we wese bizakigora sumvishe madame Bintu bavuga ati nabonye abasirikare bafite discipline cyabagura ko gisirikare gihari cyabajya mu maso kandi koko impamvu isi yose yahuruye ariko igasanga abantu ngo bararwandira iwabo barahazi akavuga bati uhadukura arabakazi kandi koko kuha bakura reba nka bunagana M23 mu kwa gatandatu muri impeshyi niba igihe afite bunagana nta cyabaye iza bijye kwambara imyaka hafi itatu 2022 hafite 2023 yari hafite kwa gatatu 2024 ntibiki hafite bizakomeza gutyo ariko byo yabiragaragaza yuko mu kari kujegera mu ngoma ya Tshisekedi nawe yicaye adatuje ntavuga ati abantu batasimbizeye kandi narabikubwiye wasanga nabo baramaze kujya mu biganza bya nani kandi narabikubwiye ejo ko nanga ntawe adafitiye telefone muri bari narabikubwiye ejo ntumva nturi kubyumva nkubwira ko Tshisekedi gutuza kwe bishobora kumukomerana igihe yakumva ko amakuru wa mugabo M23 bafashe wa Alliance Fleuve Congo bafashe yatanga amakuru yuko hari abantu bakomeye barimo na Kabila bahufashe M23 Kabila bari kuvuga ba byento none ku baturage ati ndaje none yaseze abayobozi ba Sadeke zabwiye ati ndagarutse tuzongera tubonane iyi manda Tshisekedi arayimara rwose nibinashoboka bagahindira gushyuhira mu mutangira akoreka Samuel biragera mu myaka ibiri bishyushye gute muri 2019 ndo shyize Tshisekedi ku buyobozi biravugwa nanga ni umuzi abamushyize bose ntibashobora guhindura n'itegeko nshinga akongera kanayobora itegeko nshinga byo byihore ntako byahinduka aka kanya ariko nta bindi bahindaguyemo rega nkubwire Nika nkubwiye samwe. Nadutangira nakubwiye sometimes abantu bayobora ibi bihugu cyane cyane bifite imitungo kamere. Twatunama tuba turi inyu. Bafite imitungo kamere. Nka cya gihugu cy'aba Matayo. Harakanama perezida ashobora kuba ajyamo ewa n'abakamukubita n'injya bavuga ati ibintu uri gukora n'ibiki birimo biraduhombye. Icyo ushaka tutaguhaye ni aba Jewish bankers. Imiryango ikomeye ifite amabanki ifite ibikorwa bikomeye. Ari iyobora ibihugu muri ubwo buryo. Ariko ibyo ngibyo utangiye kubizana mu bwenge bwinshi nyine turatangiye gukina ibintu by'ububanyi n'amahanga biremereye n'ibiki atarakaraga ibintu byose barabyemera ati ibyo ngibyo ibintu rega ni imikino yo kurangaza abantu rimwe na rimwe iyo ubishaka urarangara iyo utabishaka nturangara neza utumaze iminsi ngatuvuga ko Tshisekedi yabuze
ariko abene gihugu baramubuze ntabwo abene gihugu wabarenganya nta kibazo none se abene abe amuburishije nabere gihugu bataka wabene gihugu twaramubuze twaramubuze wabene gihugu bako bana bona tu video two hanze tidore nguriye mubonanye ni nitungo uri ntabura ntabwo yari mu bigarusha ntabura ntabwo yari ibyo bintu rero babyita manipulation niho hakanaga zo kuyanabuze wewe na Scove ni mwaha ngende ndose yaburiye ngaburate nese pe ntuzi mu bara mubuzanye ako sabwe ubu wowe wabura none nti bamubonye se uwambira uti bamubona batese ubu wabura ntaburanye wabura abansha abari basanze bambona nti bambona ubu nakuyeho telefone none naho twese kubona cyane n'umushuti za nti bakubona nene wenda nigiriye nko mu butayu nibere ariko tekereza president yagenda agendana na convoy none se agenda ntabwo mu gihugu ntahana nagenda ntahana agenda none se perezida ubundi wa Kongo uretse kuba mwamubonye gutya ubundi ubundi wenda wa mugani reka turibe tubyihorere ni wa mugani niba yaragiye kwivuza uyu wasanga ari ningendo yaragiye none se yagarutse ubona hari ahantu yambaye nka cyacyo nigeze kwambara hano nagarutse yaciye imihini migo ushyewe wenda ushobora gusanga ari umunaniro wiwe akazi kenshi amaze igihe uko hari aremukiriye wenda agiye guherekeza umuvandimwe ariko rero gusa kuba Kabila aramutse agiye mu bantu barwanya Tshisekedi byaba ari ibintu bibi kuri Tshisekedi kuba mu rwanya ariko kibigaragara bibona ko yaba ariyo ingufu za gisirikare sinkeka ko Kabila atabiyemo muse Kabila so umujenerali afite ukuntu nubwo harimo abantu bafite impumeko ye akafite ukuntu nyuma y'ubutegetsi bwe Tshisekedi yabivangavanga none se ubyo bari bamufite mu mutima bashushe nabo bahagarana n'abatamufite ku mutima baravuga ati wa mugani ugiye abagiye reka nkwerekaga nazagaruka ubwo tuzaba tuvuga nta mujenerali bajya mu mwuka w'uyoboye nta mujenerali ufungiye mu majyepfo y'u Rwanda mu Burundi eh ntangize ngo ni mu ntara y'amajyepfo umujenerali ngo arafunze arafunze azira makuru igihe bamusatse buri gihe ntibamusanga na telefone simukadi telefone siyewe polisi arengiye umwe bunyoni none sutekereza ko mu bantu bose bamurinda aho ngaho muri iyo gereza niyo wahaza na brigadier general ngo ajye kurira abamurinda uwo mu brigadier general yaba afitanye connection n'abantu benshi bahuza ari inshuti z'uwo nguwo ubwo rero biragoye kugira ngo abantu bashe kubategeka bameze gutyo divise pour renye undi twigendera nta kindi kintu gishobora gutuma nka Tshisekedi afashe nk'abantu akekaho kuba bakorana na Kabila urumva agahita yizamurira nk'umusirikare we wari ufite nk'agapeti ka koloneli kera muri FARDC niba ari ryo aho simbizi nabonye amapeti rega hari akamukubita akantu akamubwira ati tuba generali ni njye ukwizamuriye umeze nk'adihoke yasanze umuntu ari kasuma bike no hanyuma aba bandi bose baciwe bande bose nakajya munsi ye kibaho yahindura imirishyo ururimirwa nka Bemba we noneho tayari mwase rero aho rero yahita akubwira ati yega n'ubundi nawe nari ifite umutwe tayari aho rero niho ushobora buriya nkuru nziza mu 2015 abe yari yababonye abe niyo mpamvu yari abantu bavuga ko iriya kudeta yanayiteguriye akanayishyira mu bikorwa kugira ngo abone abe n'abatarabe nta makuru yo ku muhanda abamotari babone umuntu baparika noneho muri parikingi ya bose hari abamotari duturanye gutya baparika begera parikingi ya bose hari abamotari duturanye bafite analize n'ikinyoteri cya bose yo kigura kugira ngo akore abe nyine bebe dore se ubwo yagiye gukora abo banyabenda neva wari umuzi se none se kuki ari wabaye perezida cyangwa umuvandimwe yarabyuma baba ati iminsi yanjye ndayumva iri gusatira ndeka ntegure none se wakuze impamvu uzi impamvu bunyoni yaba none ko yashakaga kwitoza nk'umuntu uzaba mu perezida w'ikirenga ntacyo yagombaga kujya adafite igihe cyo kubijara ureka nkwereke ngwe nk'urugero uzareba abantu bagiye bapfa mu gisirikare cy'u Burundi muri 2015 na 16 urebe impfu bagiye bapfa kandi abasirikare bakomeye umwe igisasu kikamuturikana mu mujyi undi bakamwica ajyanye abana ku ishuri hajya ntaguye mu bwogero nk'ubu ni Uganda wenda nyine i Burundi ntaguye mu bwogero nk'ubu ndumva ntamuzi ngaho ko kantu kumve
umuhesha gutegura abantu be anajyanye umuntu ajyanye umwana ku ishuri cye kikamuba umuntu ashaka gutegura abantu bikavuga ati ntakumva tayari pa ndise Museveni ntiyakoze abantu be dusoreze hano dushimira abantu twabanye